kubakira ni nk'aka kanya. Ndashishikariza urubyiruko rutarubaka, abakobwa bakuza, abasore, bumve ko byacitse ahubwo bakiranuke, birinde ibibi. Imana nibishima barubaka, batanubatse batahe ari inyangamugayo. Wubatse sava, utawubatse nta shyano ricitse. Icy'ingenzi ni ukubaha Imana ukazabasha kubona ubwami bw'ijuru. Nicyo kintu kubakira ni nk'aka kanya. Ndashishikariza urubyiruko rutarubaka, abakobwa bakuza, abasore, bumve ko byacitse ahubwo bakiranuke, birinde ibibi. Imana nibishima barubaka, batanubatse batahe ari inyangamugayo. Wubatse sava, utawubatse nta shyano ricitse. Icy'ingenzi ni ukubaha Imana ukazabasha kubona ubwami bw'ijuru. Nicyo kintu. Mumeze mute bantu banjye, rero nagarutse noneho inkuru mbazaniye uyu munsi. Sinzi amafaranga murabona muyigura, dore ko musanzwe mumenyere ko mbaha iby'ubuntu, muraza mukareba hano ku buntu, nta nugira gucya ngo anyake nimero ngo atere inkunga. Hoya, murareba gusa, nta navuga ati reka tugutere inkunga kuko biba byakuvunye ushaka aya makuru. Iyo uyu munsi rero sinzi niba murayigura, ngira ngo murabyiboneye rwose kuri titre y'iyi video, ngira ngo mwabyiboneye. N'umukobwa umaze iminsi agaragara cyane ku bitangazamakuru kuri YouTube, cyane kubwo buhanuzi bwe, kandi yaranamamaye kubw'uko yatwitse akabari ka Cadillac mu mwaka wa 2012. Nangwa abenshi mwarahamumenyeye cyane, yaragiye arasenga, akabari karashya karatokombera rwose, akabari karashya arasenga, Imana imukorera musha ibitangaza, akabari ka Cadillac karashya karakongoka. Benshi mumaze iminsi mwibaza mutese uyu ni umukobwa no mumama, umurebye utamuzi ubona ari umumama, ariko wamukurikirana cyane ugasanga umukobwa ukari umumama. Benshi byababereye urujijo, aho no mu biganiro agiye akora ku ma YouTube channel atandukanye, aho bajyaga bamubaza batese uzashaka ryari, ababwira ati je ni mushiki wa Yohani. Kubakira ni nk'aka kanya. Ndashishikariza urubyiruko rutarubaka, abakobwa bakuza, abasore, bumve ko byacitse ahubwo bakiranuke, birinde ibibi. Imana nibishima barubaka, batanubatse batahe ari inyangamugayo. Wubatse sava, utawubatse nta shyano ricitse. Icy'ingenzi ni ukubaha Imana ukazabasha kubona ubwami bw'ijuru. Nicyo kintu. Ati gushaka si ikibazo, ati ninde wigeze abona umugore wa Yohani, wigeze abona umugore wa Paulo cyangwa se n'abandi batubanjirije. Ati nge ni mushiki wa Yohani rwose. Imana nibishima nzashaka, nitabishima kandi nzataha ndumwere, nzataha ndumukobwa. Nyuma aza kongera gutangaza ko Imana yamubwiye ko gushaka ko ibiri mu biganza byayo, nibishaka izabikora, nitabishaka ntizabikora. Rero benshi bagiye rero banabimucyurira kubw'ubuhanuzi bwe bukakaye, kubw'inyigisho ze zikakaye. Hari naho bamubwiraga ngo nicyo cyatumye ngabura umugabo, kubera kubura uko agira, kubera ko yabaga yigishije neza, nyine agashima kugiseba akakibabaza. Benshi bakabura icyo bavuga, bakamubwira gutyo. Ariko rero ntabwo ari umugore, uyu ni umukobwa kandi ufite impano ikomeye cyane, ngenda namukunda cyane, ndanamukurikirana. Benshi baramukunda cyane kubw'ubuhanuzi bwe, ntajya aca ku ruhande, ntatinya, ibyo ari byo byose arabivuga. Nango yahanuye ibintu byinshi cyane abenshi tuzi. Yahanuye coronavirus ijya kuza, arabihanuye, aho yagiye avuga ati imodoka zabaye nyinshi, abantu babuze aho baparika, ariko parking bajye kuzibona zubone, bagiye guparika imodoka. Ahanura ibintu byinshi, avuga ko insengero zigiye gufungwa, coronavirus ngira ngo ahisizamo, insengero zirafungwa, nyuma gato zirafungurwa. Arongera arahanura ati ntabwo ari Imana yakinguye insengero, ati bibye urufunguzo itarubahaye, ati none igiye kuzifungira urufunguzo iruhishe kure. Ngira ngo noneho mwarabibonye ejo bundi ntibigeze bitinda, insengero zahise zifungwa. RGB yahise izifunga, cyangwa se Rwanda Governance Board, ikigo cy'igihugu cy'imiyoborere cyahise gifunga insengero. Ngira ngo rero umukobwa ufite impano ikomeye cyane, kuko ibyo ahanura kenshi bikunda gusohora, guhita bisohora. Abenshi bagiye bibaza batese uyu mukobwa azashaka ryari, ko tumurebeye nyuma tubona asa nkaho ari mukuru. Ariko ngira ngo mwabyiboneye ku video katangije iyi nkuru, cyangwa se ku majwi mwumvise ye atangira iyi nkuru, aho yabyivugiraga ati
abashishikariza abakobwa bababwira bati bihangane, bakomere, batuze, bakomerere muri Kristo. Imana nibishaka bazashaka, nibatanashaka nta kibazo. Ntabwo ijuru ari ry'abashatse gusa, n'abatarashatse ijuru bazaribona. Rero amatsiko yari menshi, abantu benshi barafite amatsiko bibaza batese uyu noneho bite, dore ko amaze n'iminsi yarabuze cyane, amaze igihe yarabuze cyane. Amakuru amwe namwe yasaga avuga ko yagiye muri Australia, ndiko ari Buraya, ndiko ari Bufaransa, ariko ntabwo tuzi aho yari yaragiye. Ariko mu minsi ishize ngira ngo mwarabibonye kuri video yashyizwe kuri Zaburi nshya no kuri channel yacu, harabibonye ko yaragarutse, yongeye guhanura, yongeye kuvuga, yagize icyo avuga kuri izi ntambara za Iran, naho yagira icyo avuga ku itorero rya ADPR, aho naryo risa n'iryatangiye kugenda rivanga ibintu. Ariko itorero ni iry'Imana, Imana niyo yari gishingiye, Imana hari icyo yarivuzeho. Itorero ryayo ryubatswe hehe? Ku rutare, ntacyo rizaba, rirakomeye cyane. Rero nagira ngo mbamare amatsiko, mwagiye mubona ama video menshi cyangwa se inkuru nyinshi zivuga ko yaba yashatse cyangwa se ko agiye gushaka, ariko rero ibyo ni bihuha, nabishakira views kuri YouTube. Yaracyari umukobwa, nta gahunda yo gushaka kwiramenyekana. Nimenyekana muzayimenyeshwa, kuko ibitangazamakuru bizahita bigaragaza, natwe tuzabibatangariza ko agiye kugira iki, agiye gushaka. Icyo nabasaba rero no gukomeza mugakurikirana ubuhanuzi bwe, mukajya kuri YouTube mugasacinga Riziki Chantal, afite na YouTube channel, mugakora subscribe, mukajya mukurikirana ibyo ashyiraho, kuko afite inyigisho zikomeye cyane, ndabararikira rero kujya mukurikirana cyane. Naho iby'ubukwe byo nta gahunda ihari, nta gahunda y'ubukwe bwe ihari. Rero baye inahari mwabimenya mu materaniro hehe na hehe, aho genda abwiriza, ngira ngo ntago byabeberana, byashyirwa hanze. Nanjye rero ndabararikira kuva mu byaha, kuva mu byo murimo, mugahindukirira umukiza, mugahindurira Kristo, kuko tugeze birakaze, ijoro rirakuze, turi hafi gucya. Nubwo abantu benshi basinziriye, ariko umukwe agiye kuza, Kristo agiye kuza. Ndabasaba rwose kuba maso. Abenshi bijanditse mu byaha by'ubusambanyi, ibyaha by'ubujura, ibyaha by'uburiganya, abenshi bigiriye mu businzi, bati insengero zarafunzwe, ati n'ubundi reka twinywere, reka dusambane, reka dukora ibintu byinshi bitandukanye. Ati igihe bavugiye Kristo, igihe bavugiye Imana izaza ryari. Ariko ndabashishikariza guhindukira, kuko Yakobo nawe yarabivuze ati umwami Imana ntatinze isezerano nk'uko benshi babitekereza, ahubwo abagira ngo harebe ko hari n'abandi bakwihana, hari n'abandi bakizwa, inkota ye ntizabarye. Ndabasaba kujya mukurikirana ibi byigisho, mujya kuri YouTube mureba ba Semajeri Gaspard, nabo nabavuga butumwa, nabo nabarigisha, bigisha inyigisho z'isanamitima, inyigisho zikora abantu mu byaha, inyigisho zirohora abantu. Rwose ndabinginze mujye mukurikirana izi nyigisho, kandi mukurikirane na video zacu tubagezaho hano kuri chaîne yacu ya YouTube ni Mahombe Empire. Mujye mudukurikirana cyane rwose, mube abambere mu gukurikirana ibiganiro tubagezaho hano kuri chaîne yacu ya YouTube. Nk'ibisanzwe nitwa Mahombe, iyi ni Mahombe Empire. Komeze mudukurikirane rero, mukurikirane inyigisho za Riziki Chantal. Ndabizi hari benshi batamukunda, hari no mugenzi wanjye twigeze kuganira mbere ko adakunda inyigisho ze kubera ukuntu yigisha, nyine ababwiza ukuri, abakorera inzira ku murima rwose, mu gihe abandi baba bashaka ibibahumuriza, babwira biti Imana ibahaye amafaranga, ibahaye amazi, ibahaye ibiniba, ariko ntibibabwire kwihana no kuva mu byaha. Kandi Yobu yaranditse ati kuva mu byaha niko kujijuka, maze ibwira umuntu iti dore kubaho Uwiteka Imana nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Mukomeze rero umuhindukirire umwami, turabakunda cyane. Ciao. Iyi ni Mahombe Empire, nitwa Mahombe. Kandi subscribe, like, share na comment, tujye tubana muri byose. Bye. Uri gitare tayo ubugingo bwanje, sinzanyeganyega ukundi, imigisha yawe iransendereza, imvura y'ubuntu bwawe yagusingiza iteka ryose, kubibikorwa byawe bikomeye. Hakuna kama wewe Baba, taundi umeze nkawe Data, jina lako juu milele, izina ryawe rirakomeye. Mungu ni Baba, anani
nampenda, Imana ni data, irankunda nitamuimba milele yote, zagusingiza iteka vyose. Mungu ni Baba mwaminifu, Imana ni data, iranyizewa katika giza, wewe ni nuru, Mungu ijima, uri umuco. Mungu ni Baba, Imana ni data, asifiwe milele.